ariko abanyarwanda babajije ikibazo kiriho ubu ngubu yakubira ngo essence yarahenze ngo urabona ngo petrole ngo ibintu byacitse ngo imigati yahenze nta muntu numwe utekereza impamvu yabyo utarabaye impunzi ntashobora kumenya uburemere bw'abantu bari kuraswa n'abarusiya muri Ukraine ngiye ndi kubireba nkabona ababyeyi basize abana babo ukabona umugore ari kuvuga ati nsize umugabo wanjye agiye ku rugamba mukecuru ati nsize abuzukuru banjye ariko abanyarwanda baravuze ngo yaterewe hejuru buri wese asamaye twari iyo ndirimbo twayiririmbaga turi kumwe n'abagore basize abana babo biciwe mu kirunga bakaririmba iyo ndirimbo ngo be iwacu ni muhero ngo muhumure buracya umuntu wa mbere nabonye wapfuye yishwe n'abatwa abatwa iwacu munyemerere mbivuge gutyo turi mu nzu y'Imana nous sommes pas dans un bistrot turi mu rusengero rw'Imana ariko hari ibyo ntari bubona uko ngoragoza abatwa twari tumenyereye yuko barya intama kubaza gusaba bageze nyuma baradutinyuka tuje gushima turi hano tuje gushima ibyo Imana yadukoreye muri Zaburi 52 umurongo wa 11 haravuga ngo nzagushima iteka kuko ari wowe wabikoze ni Imana yabikoze reka tuyihimbaze muri aka kanya tugiye kubaha ubuhamya ndi kumwe hano na mugenzi wanjye Denys tugiye kubaha ubuhamya dushima Imana ku byo Imana yadukoreye yadukoreye ibikomeye uyu munsi turishimye yadukoreye ibikomeye duhagaze aha ngaha tuje kuyihimbaza uyu munsi Église Bayreng Church ifite teme ivuga ngo nshikamye ku masezerano y'Imana ese nshikamye ku masezerano y'Imana ese gushikama ku masezerano y'Imana bivuze iki uraha wese atekereze iryo jambo ni ijambo rikomeye ariko ni ijambo ryiza kandi riduhumuriza nkuko nabivuze turahadushima Imana ku byo yadukoreye byiza kiragiye ntago cyari cyoroshye ababibayemo murabizi ibintu twagiye kubona tubona birahindutse twari bato ariko reka dushime Imana kuba turi hano ntacyo twatanze ngo tubikoreho ababyeyi bacu baragiye nshuti abavandimwe baragiye ariko twebwe turahari turi hano kugira ngo uyu munsi dushime Imana tunavuga ngo merci Imana warakoze iyo ugiye mu gitabo cy'imigani hari amagambo meza aduhumuriza avuga ngo ni mu migani 22 umurongo wa 6 avuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo twabonye ko ishuri ritangirira hehe mu muryango hashobora kubibamo urukundo mu muryango hashobora kubibamo urwangano ibyabaye byarabaye impamvu byabaye nuko habayeho urwangano rwavuye kuki ku byo ababyeyi babwiye abana babo watoje abana b'urukundo rwaragaragaye niyo mpamvu turaha hari abatugiriye imbabazi bakaduhisha tukaba dushobora guhagarara hano tukavuga ibyiza Imana yadukoreye mu migani 22 umurongo wa 6 haravuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo nk'uko mbivuze n'ubundi twubaka iyi nyubako hari umwe mu baherida bari hano bagize iri torero ntabwo yasibaga kugera ahangaha ari kureba uko inyubako imeze ndetse agakurikirana n'ibikorwa uko byagendaga turamushimira mu babyeyi banjye rero nagize badutoje gukora ndetse bakatujyana ahantu aho ariho hose ari byo byanamfashije nkabasha kugenda ahantu hatandukanye nashoboye guhungira bakanyakira aho twari dutuye mu ntara ya Bushiru ku mwiyanike abatahazi naho bita muri Karago kumva ko umuntu yaharokokera ni ikintu gikomeye ariko byarabaye turashima Imana ese Denys iri somo ryaba ari kubwira iki hari icyo warivugaho
icyo kubivugaho kirahari sogokuru yarambwiraga ngo umurima we icyo bawuhinzemo iyo utoje umwana urukundo ashobora kurukurana nkuko niyo wamutoza ibibi bishobora kubaho impamvu umurima we icyo bawuhinzemo nta gushobora gutera ibishyimbo uvuge ngo uzajya gusarura soya nabonye bijya gusa iwacu nta soya ibayo ariko habaye ibishyimbo mushiki wanjye rero ibyo avuga nibyo muri urwo rukundo ababyeyi badutozaga cyangwa amategeko n'amabwiriza twari turi abato bari bari mu myaka y'amabwiriza cyagiye bakubwira ngo uramenye ntugakore ibi kirazira nusanga uruyuzi rwameze ntukarurandure nuhura narwo rurukwambuka inzira ntugakuma umutwe warwo ngurume ngo uruce umutwe sibyo rero benshi bigishije abana babo ariko reka dushime imana ko bose ntibigisha kimwe n'abanyeshuri bose ntibafata kimwe hari abatarafasha urwango rwigishwaga mu buryo bumwe cyangwa ubundi urakoze cyane ngira ngo dusobanuriye neza kandi bijyanye n'ibihe turimo muri Yeremiya 15 murongo wa 21 haravuga ngo nzakurokora muvane mu maboko y'abanyabyaha kandi nzagukiza amaboko y'abateye ubwoba Imana yadukijije amaboko y'abateye ubwoba mvuze ku giti cyanjye intambara igitangira sinavuga ngo yatangiye ryari nge nabimenye muri kimwe 1990 aho inkotanyi zateraga icyo gihe ababyeyi banjye barabatwaye baraje baza kudusaka baje kudusaka nta kintu babonye ngo bari bazi ko dufite intwaro ariko ntazo babonye bamaze kuzibura bati ngo nujye gusinya ko ntacyo tubonye arazamuka baramutwara twari tuzi ko ari bugaruke ariko ntiyagaruka aho niho nari muto ariko nari mfite ibibazo byinshi nabajije umubyeyi twari kumwe mama amubaza ese kubera iki bamutwaye ko ntacyo babonye ko atagarutse kandi bakanyihorera kuko ntabwo nta gisubizo yari afite ariko si uko atari agifite ahubwo nuko ntashoboraga kucyumva umunsi ukurikiraho ati mujye mu ishuri turagenda tugezeho watambuka ukumva umuntu arakubwira ngo inzoka ngo inyenzi ndataha ndabaza ese umuntu aba inyenzi ati umuntu aba inzoka ati ibyo byari ibibazo bikomeye umubyeyi kubisubiza byari bimugoye ntampe igisubiza ako kanya narangiza nkongera nkamubaza harya ba kana kareka mvuge nka Yerida Vince kamvuge Vince ariko ba Vince abo ni abaki ba mama Hope ni abaki akandeba aka ntansubize ariko nyuma yaje kumfatira umwanya aransobanurira ndabimenya nza kumenya uko ibintu bihagaze ubwo ibyo byavuyemo ku tariki ya mbere tariki 7/4 aho byarahindutse bibindi twararyamye buracya twumva ngo abyara imana yapfuye umuyobozi w'igihugu tubyutse ahantu twari dutuye twabonaga hakurya hari kuri komine ya Karago ngira ngo mu masambiri tubona abantu bavuyeyo aho igihe bagendeye ntago tubizi baje biruka baje iwacu kuva icyo gihe niho twatandukanye n'ababyeyi bacu ariko icyo nshaka kuvuga nuko nubwo hari abaje kutwica hari n'abandi batugiriye imbabazi baraduhisha aribwo baturinze mu ibyo bihe bitandukanye ndetse reka mvuge ngo ngewe ni n'umugisha kuko umuntu wese nagiyeho nagiye mu bantu batandukanye ariko uwa nyuma we reka muvuge namugezeho anyakirana ijwi rituje hahandi wabonaga hari igitekerezo bari baratwigishije mu bana bakavuga bati nindera bakatubwira bati iyo umuntu abonye umuntu agomba kumwishimira kandi iyo utamwishimiye ntabwo ari byiza uwo muntu aho nageze narakomanze ye kumubona nkamubona misure ya Goliyati kandi ntabwo yari Goliyati kubera iki kubera ko numvaga ko ashobora kunyica cyangwa ntanyice ariko mbabwire yuko
yanyakiriye n'ijwi rituje arampisha mbana nawe igihe cy'amezi abiri amezi abiri arashira amezi abiri ashize baza kumenya ko mpari ndahava ndagenda kugeza igihe nongeye kwibona nibona mu bavandimwe ngira ngo abavandimwe ba mbere nabonye ni patriarche wa hano kuri Eglise nibamumuzi arahari niho baje kunkura ahantu nari ngeze angeza mu bavandimwe none ubu ndi mu muryango umuryango ku mpande zombi ndetse n'umuryango nashatsemo ubu ndashima Imana ese Deni we byageze bite urakoze mushiki wanjye inzira twese yari imwe ariko wowe ngira ngo wabibonye bisa naho bitinzeho buhoro wibaze wabajije umubyeyi wawe nge saho nahereye njya mu ishuri muri primaire twari dufite mu miryango y'iwacu abarimu bigisha primaire bakajya kudutangiza ikintu cyitwaga ikibura mwaka yari nka gardienne y'ubu ariko bakatwigisha ibyo mu wa mbere watsinda neza kuko bashaka gukora wa kabiri mu wa kabiri bashaka kugira a b c d sa de panimi bari bashaka kugira nge rero njya mu wa kabiri mvuye mu kibura mwaka ariko abarimu banyigishije mu myaka ibanza ngira ngo bari bamaze gukura iyo umuntu akura mu migani hari aho nasomye ngo abasore babashimira ubwiza bwabo abasaza bakabakundira uruhenzi bafite ntabwo babitubazaga rero kuba batarabitubajije nari nzi umuryango mvukamo ariko utari ubwoko hanyuma nza kugera mu mwaka wa kane twagombaga gusubirayo ubundi mu wa mbere kugeza mu wa gatatu twa bamwe bashoboraga kwiga mu gitondo abandi bakiga nimugoroba abari bari mu Rwanda ku myaka yanjye ngira ngo barabizi hanyuma rero tugeze mu wa kane nza guhura n'umwarimu wanyereye imbuto mbi reka mvuge ngo wanyereye imbuto mbi mu by'ukuri kuko yatumye njya kugirana ikiganiro n'umugabo abakazana bitaga sebukwe abagabo abereye se mukuru bakamwita data yagiye kubaza sogokuru hari ahantu nasomye ngo umubyeyi niwe gitabo cya mbere umwana asoma que tu réveilles ou non imyifatire yawe ni abana ba mbere bawe babona njya kubaza data rero sogokuru twamwitaga data twese n'ababereye sebukwe n'ababereye donc ni wo wari mukuri wabo abari barasigaye aho ngaho bose bamwitaga data njya kumubaza rero ariko muri ya mategeko nababwiye instructions cyangwa amabwiriza twahabwaga nuko wabwiraga umuntu ikimureba ubundi hari igihe najyaga kwiga ngasanga ari kumwe n'abavandimwe be bazaga kumugumanya kuko twabyitaga iwacu bakicarana nawe aho yicaraga njya kumubaza rero batwigishije ari kuwa kane abize mu Rwanda igihe cyanjye abize nyuma ya genocide Imana yabagiriye ubuntu baduhagurutsa mu ishuri rero nari nzi yuko mu byemere mbivuge gutyo hari ibyo tutari bubona uko duhindura nari nzi ko ndi umusango ariko ntabwo nari nzi ko ndi umututsi iwacu niko twita abantu bashobora gutura bakurikije udusozi twabo akaba abantu bitwa abagesera abaguyane ubwoko bw'abagi iwacu hanyuma rero umwarimu aravuga ngo duhaguru uko bigishaga amateka turihuta bigishaga bakurikije bavuga ngo uko ubwoko bwageze mu Rwanda mbere umwarimu rero yabanjije babanzaga tuju babanzaga abakobwa abatwakazi abatwakazi kamembo nari mbazi ntabwo nari kubahagurukamo nababaga kurikiza aho abatwa bakurikiza aho abatukazi habona hahagurutse abantu twari duturanye nkabona oya ntabwo ndi buhagurukemo nge ageze ku batutsi kazi nari ndi mu ishuri reka mbyite gutyo twari turi abana benshi ariko ubwo umututsi nari umwe aravuga ati eh yanyitaga ngo Doni tugeze kuri ngumba ageze kuri Doni munyemerere mvuga izina rye ntabwo yatumye mpaguruka aravuga ati abatutsi uyavuka mu bagome n'abantu babi abandi bana twabanaga abana n'abana tuju riso inosa tugiye muri rekreasiyo urumva yari yanteye ikiniga barambwira bati ntuzongere guhaguruka mu batutsi nta kintu ari kubasubiza kuko yari yanteye ikijibararo menya mutakizi donc yambabaje ku buryo numvaga nimvuga hari bubi bindi kuko rero twasubiragayo yabitubajije ari nko kuwa kane ndatekereza ku isabato muri weekend sinabaza ariko twagiraga amahirwe yo kudasubirayo kuwa gatatu ngira ngo nawe wize primaire kuwa gatatu badasubirayo batangaga umwanya wo kumesa uniforme
cyangwa abafite umusatsi bakabogosha donc kwa gatatu ntitwasubiragayo rero mfata igihe cyagihe sogokuru data bari umunabe bakiri mu mirimo batari baza kumubaza cya kugasoza iki umugabo wari umenyereye kuduha amabwiriza ntugakora iki kirazira ntugakora iki kirazira ndambwira nti nshaka kukubwira ntabwo namubwira nshaka kukubaza eh arambwira ati ngaho mbwira ariko yari yaratubwiraga ngo iyo umuntu ari kukubwira ikintu uje umureba yagombaga kundeba rero ngiye ngiye kumubwira ndambwira nti da kuki kuko narinze bene wacu ko babaga muri Zaire bazaga mu biruhuko bazaga kudusura benshi kuki tajyanye na bene wanyu muri Zaire ntago navuze ngo guhunga ntago narinze guhunga kugeza igihe nabibereyemo ntago ijambo guhunga narindize rwose kutajyanye na bene wanyu muri Zaire yirahiraga se muto mbona arahindutse avuga nti menya nkojeje agati mu ntozi arandahira mushuri niko yirahiraga ndamubwira nti ndamubwira nti ndakubabaje uko nawe yakubwiraga ikintu akabona ubabaye yagukoraga akakubwira ngo yantukababare noneho umukoraho ndambwira nti oya dawe babara niba nkubajije ikibazo kibi ntabwo nzongera kukikubaza rwose mbona nawe arijimye mu maso ariko ndareka aratuza arangije arambwira ati byagenze bite rero ubimbarije iki umwarimu yatubwiye yavuze yahagurukije abandi bana ntiyavuga ko iwacu tubumba ntiyavuga ko bigenda bite ariko yavuze ngo turi abagome kandi narinzi ko turi abasango tubaye abagome dute da atoya ntituri abagome rwose atangira kumbwira ibyiza by'iwacu noneho ubundi iyo bavugaga ngo mwifate neza c'était croiser le bras hanyuma rero arambwira ati aga kababaro ke kamaze gusa nakagabanutse urumva umwana kubwira sekuru ngo kutahunganye n'abandi nari mubajije ikibazo cy'amaranga mutima kandi atari bubone uko asubiza yarababaye nawe hanyuma amaze kumukonsora arambwira ati wahagurutse he rero nahagurutse ntabwo umwarimu yatumye impaguruka yavuze ko turi abagome numva n'impaguruka ndi burire atoya ujye ubabazwa n'ibikubime babaje iyo wagwaga yarakubwira ati haragutuye hasi oya ngaho uhaguruka rero ariko akakubwira tujura ati oya wibabara komera utanu ukarangare ntabwo yari agacira ahantu ikubite ariko arangije arambwira ati rero kuva ubu kugeza igihe nibajya bavuga abatutsi ntabwo yari yarabimbwiye ujye uhaguruka turi abatutsi kandi ntituri abagome niyo mpamvu ujya wumva bavuga ngo umuntu ni imfura ntabwo turi abantu babi abantu babi mbwira ibintu by'abantu babi ntabwo turi imfura ntitubaga ambwira ibibi by'abandi bakora twebwe tudakora ati ujye uhaguruka rero ati kandi ntugahaguruke wifashe kwa kundi naberetse kwifata neza ujye uhaguruka uhagarare neza iyo umuntu ari kuvuga ibitari byo ukamureba mu maso yubika amaso ati uzajya ureba mu maso azajya areba hasi kuko azaba ari kukubeshyera mushiki wanjye rero ni uko byagenze njyewe namenye ko ndi umututsi ari abandi babimbwiye kandi uwo nabajije nayo inkoze ku marangamutima ye kuva icyo gihe mu binyemerere gutyo kugeza igihe nabereye umukuru ungana gutya narinze narangiza muri sixième secondaire ntari nabaza ikibazo mu ishuri atari uvuga ngo ni uko byose nabyumvaga ahubwo nangaga ko mvuge bigira ukundi kundi bigenda sinakundaga umuntu unyumvira ubusa wenda mwarimu aransubiza uku aransubiza uku abarimu kuva icyo gihe batari bose ariko ngo abumwe agatukisha bose ariko siko bose babaye nabimenye ko ndi umututsi kuva niga muri quatrième primaire kandi muri 90 umwaka nigagamo njyewe wari umwaka urangiza primaire utarajya kwicara ese indirimbo ya gatanu hari iki kwibutsa urakoze indirimbo ya gatanu ntabwo ubundi njyewe navutse ndi umudivantiste reka mvuge gutyo sogokuru yari afite murumuna we umupastoro ariko aba muri Zaire akagira murumuna we wundi wari umukatejiste mu bakatoliki nkagira mama mushiki wa sebihe we yari umudivantiste purement byari uburyo butandukanye ariko nagombaga kumvira murumuna wa sogokuru kuko niwe watujyanaga mu misa kuri katedrali iyo rimwe na rimwe iyo byabaga byabaye ngombwa ariko twagiraga n'ikintu cyitwa ishami twajyagayo rero indirimbo ya gatanu duhunga njyewe ntabwo nategereje 94 nk'uko we byagenze iwacu c'était menaçant ku buryo ku itariki ya gatatu
z'ukwa 10 muri 90 hari hariho abamaze gupfa muravuga ijambo genocide ritare ryaba rwose hari abarimu hari abantu bafatwa abasirikare baje kubaka mu kwacu mu kigo aho dukomoka yitwa mwijaba hari abo tuhasangiye hano bahazi baza kubaka ikigo mu kwacu baratwimura abavandimwe bacu benshi n'abatari barahunze muri 90 nari muri 59 bari barahunze muri 73 baratwitse still barahunga ariko muri za 85 baza kuhubaka ikigo cya gisirikare n'abari basigaye barahunga donc barimuka niyo mpamvu nabajije soko kuri kuko twaramenyaga ngo runaka yarimutse ntabwo bavuga ngo yarahunze bavuga ngo yarimutse niyo mpamvu namabajije ngo ntabwo biko byagenze bite ko utimukanye na bene wanyu iyo ndirimbo rero duhunze twebwe mikuciriyemo muri make bitangira abantu bagendaga bigegeranya bakaza bagatwara umwarimu mu agronome niyo mirimo bakoraga umucuruzi abagabo bato bashoboye gushakisha icyo gihe barabajyanaga mu kigo cya gisirikare bamwe bakabafunga mu byitso nibyo ariko abenshi n'abajyaga mu bigo bya gisirikare bakabakubita bakamara iminsi mike nubwo batabaga biciyeyo akicwa na zankoni bamukubise iwacu rero byari niba umugabo which wavuze ngo agiye gutegura imperuka yaratuye hafi yaho undi wari w'umuhanga y'umuntu ya mu ba academicien yabaye docteur nijoro mu gitondo abyuka yandikaho ngo docteur kuvuga ngo yahinduye izina umugabo witwa Mugesera hirya y'iwacu yaravuze ngo yiba batararetse ngo abandi bahunge reka nshime imana yuko abo ngabo badutanze guhunga aribo bazaga kudukura mu makandu refugee imana ntabwo igitsindwa iyo ihora plan ihora na plan nziza abo bahunze badukuraga muri kandu refugee yewe babyara n'abatabazi babyaye inkotanyi ziraza zibuhora igihugu uyu munsi tukaba turi kwibuka duhunga rero twahunze turi benshi ariko tuza kugira ibyago inzira yabaye ndende twese ntitwagerayo hari abaje kuyoba banyura ku muntu witwa Nyiramacibiri kuko twanyuze mu kirunga bageze kwa Nyiramacibiri abagabo bari bazi kwihuta b'imbaraga baragenda bageze kwa Nyiramacibiri barabarasa barapfa babandi bari bamaze kubica batekereza yuko bakurikira umuraho muraho sinzi niba muri bubumenye ni inzira itari isanzwe yakoreshejwe n'abantu benshi cyangwa inka zimuka barakurikira rero buriya mu kirunga batari bagerayo habamwe ibisiza ushobora kugera mu gasanga hagati y'ikirunga n'ikindi harimo ikibaya kuko rero twari tumaze iminsi tutaryama tutaruhuka kandi twanahunze twebwe turi kubigira bikino bavuga batereka tugere ku birunga nyuma wenda yagiye gito biraba bimaze gutuza tugaruke abari bari kuturuka inyuma bakumiraga abari badusatiriye baravuga bati oya ntabwo byoroshye muhunge dukomeze tugende mu kirunga nta nzira ibamo cyane ariko abo ngabo bageze kwa Nyiramacibiri barabica hanyuma haza bakurikiye abo ngabo basanga abagabo bari baruhutse bamaze iminsi bananiwe nabo barabica ni nko kuvuga ngo umuntu ari hano duhagaze twe kuko mu kirunga ni migina migina sinzi uko ndibivuge ariko ni donc ni ibihuru reka abino babiti byitwa ibihuru nk'inyuma ho gato nicyo kinyarwanda kizwi bavuga ngo ibihuru iwacu tubyita ngo ni imigina hanyuma rero tugeze inyuma y'uwo mugina abantu bamaze kuruhuka abapfuye basabaga imbabazi turi inyuma y'uwo mugina bari kubarasa mu nzira rero twamazemo igihe kirekire umwana wari umenyereye yuko iwabo hari abantu bajya muri gacaca baravuga ngo ariko mwese mwagiraga inka sevure wenda ntizari nyinshi kuko bari bamaze kuzica ariko niyo yari identite yacu twarazigiraga rwose umwana wari umenyereye ko nimugoroba bava ku ishuri abandi bagiye kuragira bakajyana ingare bakamukamira twari tumaze iminsi tudaheruka amata nibyo kuko nyinshi baraziryaga rimwe na rimwe bakaza kuvuga ngo nibazigure bakabwira Françoise bati tugurisha inka yawe tugiye gukwa adashaka kuyigurisha akayigurisha yamara kuyigurisha akabwira abandi ati twamuhaye amafaranga kugira ngo nimugoroba baze kuyamwaka tumaze guhunga rero twihuse twahunganye n'abadivantiste mama wari umudivantiste naherekezaga mu materaniro ku isabato igihe nabaga nagiye kwiga kujya kwiga muri petit seminaire naherekezaga mama cyangwa na mu gitondo nkamuherekeza mu materaniro ya kare iyo ndirimbo rero twayiririmbaga harimo ababyeyi basize abana babo bamaze gupfa
Franchement uyu munsi abanyarwanda mwese kamvuge reka nto kugeneraliza ni bibi ariko abanyarwanda babaje kibazo kiriho ubu ngubu yakubira ngo essence yarahenze ngurabona ngo petrole ngo ebyintu byacitse ngo imigati yahenze nta muntu numwe utekereza impamvu yabyo utarabaye impunzi ntashobora kumenya uburemere bw'abantu bo muri bari kuraswa n'abarusiya muri Ukraine ngiye ndi kubireba nkabona ababyeyi basize abana babo ukabona umugore ari kuvuga ati nsize umugabo wanjye agiye ku rugamba mukecuru ati nsize abuzukuru banjye ariko abanyarwanda baravuze ngo yaterewe hejuru buri wese asamaye twari iyo ndirimbo twahirimbaga turi kumwe n'abagore basize abana babo biciwe mu kirunga tukikirimo twahiririmbaga turi kumwe n'ababyeyi basize abana babo bapfuye ariko abakirisitu nibyo cyiza cy'ibyiringiro bakaririmba iyo ndirimbo ngo mbe iwacu ni muhero ngo muhumure buracya umuntu wa mbere nabonye wapfuye nsubiye mu mateka ho gato data umbyara yari yarasinziriye mbere y'ibyo ngibyo byose nari nzi ko gupfa ari bibi rwose kuko twaramuteje nabo urumva nk'umwana wari ukeneye se nahoranaga strategie eko simbazi iyo nabazaga data uwo nguwo mukuru sogokuru nkamubaza nti ndakubabaye yarambwiraga ngo ari gutekereza umwana we nari nzi gupfa rero icyo ari cyo ku buryo nasengaga imana nkayibwira nti imana uzandinde gupfa mbere ya data kugira ngo atazongera kubabara nari nzi gupfa rero icyo ari cyo kuko umuntu wa mbere nabonye wapfuye muri 1991 yishwe n'abatwa abatwa iwacu munyemerere mbivuge gutyo turi mu nzu y'Imana no sompa danze bistro turi mu rusengero rw'Imana ariko hari ibyo ntari bubona uko ngoragoza abatwa twari tumenyereye uko barya intama kubaza gusaba bageze nyuma baradutinyuka buriya abatwa ni abarashi b'abahanga ku rwego rwo hejuru umuntu wa mbere nabonye wapfuye iwacu ubundi igihe twamaze muri icyo gihe cy'iyo ntambara itari itworoheye ntabwo baduhangaraga bategerezaga bagiye mu isoko bakabica wenda cyangwa so bahuye nawe nabo ntibabica neza bakabicisha amabuye ntabwo bari bakamenye gutema rwose babicishaga amabuye munsi y'ikirunga haba amabuye menshi umuntu akajya nk'ahariye bakamutera amabuye kugeza apfuye uwo rero wa mbere nabonye wapfuye ni abatwa bari bamurashe iwacu tugira ibintu byitwa inshyimbo n'inkoni rwose bakamutera icumu agakinga inkoni ntibabegeraga rwose ariko uwo muntu wa mbere nabonye wapfuye yari umugabo mwiza witwa Rubera ni abatwa bari bamurashe imyambi yitwa ingobe ingobe iwacu twarazigiraga imiheto abanyarwanda nubwo icyo gihe umujiki wanjye yababwiye ngo barasakaga hari ibyo baburaga wenda baburaga imbunda ariko babonaga icumu babonaga irago bakababeshya yuko ari byo mwari mutegereje muzabatera ariko mu by'ukuri umutunzi w'inka wese agira icumu agira irago ryo kurasa inka z'ibirembe abanyarwanda ba kera bagiraga ibyo ngibyo byose iyo ndirimbo rero ikinyibutsa nuko nubwo bagenzi bacu bamwe byabagendegeye uko baheze mu kirunga abandi bagapfa ariko twarayiririmbaga ngo ijoro riraburacya reka dushime imana ko bwakeye reka dushime imana ko inkotanyi zitatsinzwe iyo zitsindwe ariko bari defete kuko ababyeyi bacu bapfuye barananiwe bazizira kandi zigatsinda ntizibe n'inkozi z'ibibi iyo zibibi inkozi z'ibibi uyu munsi baravuga ngo namwe mwarabikoze kanshima imana yuko atari ko byagenze kanshima imana yuko ubu turi abanyarwanda nta mwana ugihagurutswa mu ishuri ngo ni umuhutu cyangwa umututsi watsinze ajya mu ishuri ushaka pasiporo arayibona utsindiye perime barayimuha nta wuzira uwo ari we iyo ndirimbo rero tuyiririmbye wenda n'igihe baduhaye kigeze aho kigera niba batwongerera igihe ariko reka tubasabe ntabwo ndi umuhanga mu kuririmba ariko twarayiririmbaga imvura yatunyagiye izuba ubundi imvura iguye abantu bajya kugama ntabwo twugamaga mu kirunga ntibugama izuba ryaravaga imyenda twambaye ikayumutsa rimwe na rimwe bakatubwira bati muruhuke kugenda ku izuba abantu bashonje ibintu bihinduka ibindi mu kirunga haba ibisura byitwa amasusa ntabwo twari tuyazi isura rirakurya
ukaje ubona ikirunga cyabaye kiyaga reka rero turirimba iyo ndirimbo hanyuma ibyo ari byose niba tugifite ibindi byo kubabwira turabibabwira ariko nitumara kuririmba iyo ndirimbo turangira wenda tuvugiye bike ariko reka tuyiririmbe muhaguruka abazi kuririmba baririmbe ni indirimbo ya gatanu mu kinyarwanda Murinzi we menyesha igihe Bensi wacu ni muhero Ati joro rijimye cyane Ariko buracya Nukari Subiza itonzati intambari igiye gushira guma kuri